cyane cyatangiye kunagurwa guhera mu mwaka w'2016 byafashe imyaka 6 kugeza 2022 niho yatashye ku mugaragaro bakiba mu gihe cyo kunagura cyangwa se kongera kugarura ubwiza bw'akibe gisanga rero byagiye byubaka nk'uko mubibona hari inyubako aho dukorera hari resitora mubaza kuyibona dufitemo na resitora mwe mubizi dufitemo information center nyirizina iri kuri side yo hakurya mubaza naho kuhabona tukagiramo parking iyi niyo parking tukagiramo yindi parking yo information center tukagiramo ubusitani ubusitani bw'ibiti cyangwa se bw'ibimera bifite umumaro mu kuvura murabizi ko hari ibimera bivura bifite umumaro mu kuvura ubusitani burahari muraza no kubusura nabwo kugira ngo muraza kurangira tukagiramo n'ubundi busitani bwitiriwe Papa Yohani Pawulo wa kabiri sinzi niba mpuzamateka sinzi niba mpuzamateka ya kino gishanga niho yasomereza yazaga mu Rwanda mu mwaka w'1990 muraza kuhabona n'ahantu heza cyane kuri iyo side rero hari ahantu heza ho gutemberera h'imigano hari igicucu cy'imigano ahantu ushobora kugenda ikirometero kirenga kimwe nta zuba muraza kubona haba n'amafoto meza abantu bakunda kwifotoreza muraza kuhagera bo dufitemo rero ibintu bituma hano abantu baje batugana bituma baruhuka nk'uko mwabibonye dufitemo amagare biba byiza iyo uzi nko gutwara igare ubimenya byoroshye ariko niyo utari izi barakwigisha mbere y'uko uritwara ukaba wabasha kuritwara harimo utuyira rero twagenewe gutembera n'utuyira twagenewe ni ukuvuga ngo abagenda n'amaguru n'abagenda n'amagare ni ukuvuga ngo dufitemo uyu muhanda munini cyane uhuza hano ho kwinjirira iyi geti ya mbere na geti ya kabiri ijya ku muhanda wa 15 ni kilometero kimwe utuyira twose turimo hano tujya kungana n'ibirometero 10 ubwo urumva ko biba byoroshye kutugenda ibigenda ni iki ibigenda ni igare rero mu kubaka mu gushinga mu gushyiraho iyi ecopark hari objectives zari 5 imwe yari environmental service ijyanye no na service za environment yaho kugarura inyamaswa mo hano kugira ngo tubone aho ziba ubutumwa bw'inyamaswa mo hano kurwanya imwuzure murabona turi mu gishanga nk'uko nababwiye turi hagati y'imisozi ku bintu bijyanye no kuyungurura umwuka murabizi turi iki inganda nawe mujya mubona impinduka z'ibihe kurwanya isuri nibyo byose byatumye bagera bashyiraho inopa objectif ya kabiri ni ibijyanye no kuruhuka nk'uko mwahisemo abantu muri kigali baburaga ahantu ho kuruhukira ari benshi ari amaguru ariko twakira abantu benshi ntabwo ari abanyarwanda gusa n'abanyamahanga bose turabakira bakaza ku magare gutembera abareba inyoni ubu ngubu tumaze kugeramo inyoni ubwoko bugera muri 200 muragenda mubona muje ku gihe cy'izuba sinzi igihe muramaramo ariko mugenda mumaramo igihe muragenda mubona inyoni ubwoko bw'inyoni butandukanye dufitemo rero dufitemo pomes cyangwa se ibizenga cyangwa ibyuzi karemano cyangwa se ibiyaga karemano muraza kubibona ahantu ho kwifotoreza heza byagiye byitirirwa amazina y'ibiyaga dufite nimuza kubona kivu ntugire ngo ni kivu twateruye iburengerazuba tukayizana hano muri Nyandungu muraza kubona kivu dufitemo kivu dufitemo muhazi muraza tubona dufitemo ruhondo dufitemo n'ihema ihema rero niyo iri kure iyi na parike yacu igabanyijemo ibice ngira ngo ni ibice bitanu bibiri uhereye kuri ahahoze la parisi sinzi na mwe musomo hazi icyo ni icyambere icya kabiri kiri hagati y'umuhanda uca kimironko n'ujya hano haruguru uyu nguyu munyuzemo ikera agace gatoya ibice cya gatatu n'icya kabiri cya gatanu nicyo cyahanduriwe ubukerarugendo ni iki turimo cya gatatu muragenda mubona nk'ibyapa nk'ahariye n'ibirimo n'icya kane kiri hirya y'uno muhanda n'icya gatanu kiri kure uturutse hano aricyo kiri kigana na 15 ibyo bice rero bigiye bigabanyijemo hagiye harimo ibintu bitandukanye byo kuba mwareba aho gufatira amafoto n'izo nzira zibafasha kugira ngo munyonge amagare cyangwa se mutembere
indi objective have more relation is social barebye ku buryo abantu bashobora kuza hano famiye abantu ama NGO am famiye groupes z'abantu bakaza kwishimiramo hano ari ari benshi bari hamwe bakanaganira ku kindi kijyanye na economic ibintu byanye n'ubukungu hano yaba ku bantu batandiye n'umushinga ni project bagiye babona amakazi abarenga ibihumbi ngira ngo ibihumbi mirongo ine by'abantu abakoragamo hano natwe tugikoramo n'abandi bazakoramo urumva yuko iyi project yatanze iki yatanze akazi rero mu gutanga akazi ariko natwe tugira amafaranga iyi project igomba kuzana ariyo make yagenda abadusura bagenda batanga ariko aradufasha ibikorwa byo kubungabunga ibidukikije hano Rwanda tanga igihumbi magana atanu ni kimwe n'umuntu wo muri East Africa abanyamahanga batuye mu Rwanda batanga bitatu noneho abandi bose bagatanga bitanu urumva ntabwo ari amafaranga twakita ngo ni makeya kuko aradufasha indi objective ya gatanu ngira si ya gatanu ngo ya gatanu ni ijyanye n'uburezi cyangwa se ubushakashatsi nk'uko mubibona iyo paki yacu igendezamo ibintu byinshi uko dutera ibiti uko hagenda ubuzima bwongera kugaruka hagenda hazamo ibintu byinshi muri ibyo bintu byinshi rero tuba dukeneye ko abanyeshuri babimenya yaba ibigo bikaza kwiga kubijyanye n'ibidukikije birimo hano yaba inyoni ibiti ibimera n'ibindi bitandukanye noneho ku bijyanye n'ubushakashatsi twemerera abantu bakabisaba ku giti cyabo cyangwa se ibi ari ibigo ku mashuri bakaza kuba bakoreramo kuko dufitemo ibintu byinshi mo hano nabwiye ko nk'ubu haherutse kugaragaramo inyamaswa bita ota ota si izina muzi icyo bita inzibyi inzibyi kandi imbere ntazagaragaraga ni udukoko tuba mu mazi muri za ponzi niho tuba turi n'izindi ubu ngubu twabonyemo inyoni nshyashya hari inyoni twagiye tubona akenshi dukunze kwakira n'inyoni buriya ziva mu mahanga zikaza hano mu Rwanda si mu Rwanda gusa zije muri vakanse mu Burayi zikora migration yego zikora migration zikava mu Burayi zikaza yabaye hotspot ni ukuvuga ngo ziraza zikaruhukira hano kimwe zirizana mumenya gute ko ariho zivuye ni ukuvuga ngo hari ubushakashatsi bwakoze ngo ziraza kwiyandikisha ni ukuvuga ngo hari izindi resident dufite izindi resident dufite zihasanzwe ariko hari n'izindi zihunga winter cyangwa se ubukonje zikava i Burayi zikazamo hano izo zirazwi zirazwi kuko zigera no muri afurika y'epfo ahantu hose nk'ubu ngubu nka kino gihe ntazo mwabona zarazasubiye ariko uje nko mu kwa kane mu kwa gatatu gutyo wagira gute wazibona muri winter yawe yego wazibona ubwo rero muragenda mubona ibintu byinshi bitandukanye n'izo nyoni ziri resident hano muragenda muzibona yego n'inzoka zageze urumva zageze zizamo kubera ko hano hari ibiryo hari umutekano hari amazi ibinyabuzima biraza si byo se noneho kuraza cyane nk'izo nyoni n'izo nzoka zibona mu mazi inzoka zirahari ariko ntabwo tubwira umuntu ngo arazibone si byo ni ekoparke ntabwo ari zo iyo ushake ko inzoka tuzibona tukubwira ahantu ushobora kujya ukazibona ni hehe kwa Richard Tanzi hano mu mujyi ni hafi cyane rwose n'abagore ni ukuvuga ngo n'ubu muragenda mubabona uhereye kuri staff uhereye kuri manager wacu ni umudamu uhereye ku bamwe dukorana kuri reception nawe muramubona rero hakurya ugiye muri resitora murababona abakora isuku mo hano nabo harimo abamama harimo abakobwa murababona uhereye ku uyu ucuruza amagare nawe ngira ngo murayibona